I Huye. Waturutse Huye? Yego. Yaturutse i Huye. I Huye tuhagere. Twazamuye haleluya. Mbega mwanyemerera tugatemberera i Huye gatoya? Yegereze mikorofone. None aha tuvugana ngeze i Huye, nzanga abahanuzi baraguhanuriye, uravuga ngo iby'abahanuzi warabirambiwe. Niko bimeze. Siko bimeze? Yego. Ikibazo ufite, ngo baguhanuriye ko uzaba warongoye mwa uriya mwaka, ndi warongora. Siko bimeze? Yego. Kabiri, ngeze Huye ndabona akantu k'akabutike. Ukora iki? Mfite akabotike Ufite gatoya. akabutike. Bakayasama wazamuye haleluya. Haleluya. Mbega Yesu yamamare. Yamamare. Ubwire n'ikindi, ubwire n'ikindi. Yego. Aho mwaje gusenga, mubwire n'ikindi. Yego. Guhera uyu mugoroba, Imana irambwiye ngo mu kwezi kwa gatatu uzaba utagicuruza ubuconjo, uzaba uri kuranguza nk'abandi. Ashimwe Yesu, ashimwe Yesu. Jinguruka ndebe uyu muntu. Uyo waturutse mutize, waturutse? Bumbogo. Nawe ndabona ufite ikibazo ng'icyo uyu mugabo. Nawe ngo ukeneye umugabo, ngo barakubwiye umugabo waramubuze. Yego. Eh? Yego. Yego. Pima sine boriga inema farias. Mwe muricaye. Nawe ndi kubona wicaye ahantu h'akabutike, ucuruza akabutike. Yesu. Nibyo. Eh? Nibyo. Nibyo. Mbega Imana itabara abantu muri aya mateka. Wazamuye haleluya. Haleluya. Hey! Haleluya. Umva abakobwa banjye, ngo fata nimero. Oya ra. Ubu ukuntu Imana ivuganye nanjye, warateretwaga bigapfa finale. Yego. Ugakundwa n'abantu bakomeye, ntihazaboroheje wapi, ariko bose bakagenda utazi ukibajanye. Imana irabwira ngo uyu mugoroba Imana ikuzaniye umugabo wawe, kandi umva ndege wazamuye haleluya. Haleluya. Niba ari umukobwa Imana yahaye kujya wikende neza, n'uyu mukobwa ku wa gatandatu muzaba muri gucata. Noneho ibyo kukubesha bakajya utwawe, barakuriye udufaranga baratumara, aho kwagiye kuza ukushiriramo. Mwa bakobwa mwe, mwa basore mwe, bahuze n'ababashiriramo. Aya mbere matetema wazamuye haleluya. Hey! Imana Awi. Imana ibahuze n'ubashiriramo. Mwana uri mubwire ngo Imana iguhuze n'umenye icyo ukeneye. Yego. Imana iguhuze n'umuntu uguhereza icyo wabuze. Imana iguhuze n'umuntu uguhereza icuke, ariko wazamuye haleluya. Hey! Musore, Imana irabwiye mu kwa gatatu ibyawe izaba yabirangije, kandi guhera iyi saa tuvugana inyatsi yari kuriho ikuvuyeho. Imana irabwiye ngo ikuhandikiye izina mu gihugu cy'u Rwanda, ibyawe bigiye kumenyekana. Icara, Imana iragutabaye. Imana Wowe enepori yasimandagaya pa mugabo wawe ku wa gatandatu, ku wa gatatu uzagaruka muzanye hano, ibicariro byarangiye. Etere basimananga yapa. Wowe waturutse, wowe waturutse. Wowe waturutse?